Mu misozi yerekeye amataba yo mu Micyamo, Nyarucyamo, hagati mu ngeri y'umuvumba, amahara akubiri muri iyi nzira. Ku mezi 6 mbura indebo, mbura kivura, ndi umuvanda, ndetse yo namira nayo ncira yose arangubwa akabiyanga. Burya koko ngo ubuto buroshya. Nahoranaga intego uko ndyamye nkarota kuzaba piloti, nkanambara ikoti, nkatunga amanoti, nkayuzuza konti, inzozi zo mu butoya. Koko izina ni ryo muntu. Ku myaka 8, inzira itagira indeshyo, napanze urugendo rwo kwimuka icyaro, inzira nyiha ibirenge n'agasashi mu kwaha natwayemo utwenda. Nageze Nyabarongo, igisheke nahaciye kindemamo ubugingo, nkomeza kapitali Kigali, Nyarugenge, umurwa w'abanyabwenge, kuhaba ari ubugenge, ntagira iry'Ubugande. Nibwo ngeze rwose ngira ngo ni Lagos, ikaze aho Super Deep itunga umuryango. Nkomeza kuzerera ngo ndamire ubugingo, nyamara mbura uwampa n'indagara z'indundi, mboneza iyo gusyaga, ngerageje biranga. Ubwo ijoro riraguye, amatara y'uruvange atamirijwe umuhanda akamurika adahwema, sinkamenye ko bwije kandi ijoro riguye. Umuriro waragiye, umutima ugwa mu kantu, iteme ndigira intaho magorwa. Mu gitondo nabyutse amaso nzi ngo ndareba, nyamara nta kureba. Nkagerageza kureba, singire umuntu ndeba. Nashakaga umuntu wagwije ubumuntu ngo andangire umuntu utunze ubumuntu, musabe ku bumuntu. Emballage natwayemo utwambaro nza nayakiwe hafi aho ku ndagara ngo nishyure lodge muri iryo teme. Mboneza iy'ubukarani intege zibinteja. Nagerageje imizigo ngo mbone amazimanto, mu gihe nanjye nari umuzigo kuri njye ubwanjye n'igihugu. Yesu mwene Mariya na Yosefu aragasingizwa Kirisitu. Wa munsi ajya kuva ku isi ngo yisubire iburyo bwa se, ati: "Muzagube mu murwa." Ese umurwa yavugaga ni? Uzi ko impanuka iyo zije abahuruye kureba ngo ni ugutabara, aho bagatabaye abasanzwe mu kaga, babambura utwabo, bacuzwa n'imyenda, biteye agahinda magorwa. Iyo ndebye iyi nzira itagira indeshyo, gucumbika imbogo, nkakimira na mwogo, nkanyura igahogo ncigatiye uruhago, nkambuka Nyabarongo taritari mu Bumbogo, nkisanga Nyabugogo, si uko nanga agashikago. Yewe naragowe, ndarwara, ndaremba nta muti. Umureti, capati, yogati n'umugati ari wo muti. Uyu mutima mu ruturuturu udatinya gutonganya uyu mubiri, niko magorwa. Naririye umwanda muri uyu murwa, nganyira buri wese ku bw'amaramuko. Naraye ubuzamu ngo ndonke indamu, nagangitse ingangi ngumi buri ngano, ngerageje gusenga ku bw'amaramuko. Mu rusengero nerekejeyo ubwo ngo mbaze iyahanze ibyo tubona, ndetse imbwire ninde nyiri ikosa, ari njye magorwa n'uwandemye. Ndi gushaka kwinjira mu ngoro, bashyiraho urugi barambuza ngo njye ndasa nabi sininjire, ndetse imyenda nambaye ntimeshe. Nakomeje kwicara hafi aho ngaho, nkajya numva ababwiriza muri iyo ngoro ngo ubu twese twaremwe mu ishusho imwe. Singire uwo ngusha abemera mwese, kandi singire uwo nyobya, kuko nanjye ndemera cyane birazwi. Ariko se ha Eva niba yararemewe Adamu, ninde wazanye irambagiza? Gusa ibyo turirira hari ababirirana, n'ibyo turirana hari ababiririra. Magorwa naguye ntagoye, aya magara ajya ngarambira muri aya magana y'amaganya, nkabura uwo nganyira. Narembeye mw'uru rugendo, nka nibaza iby'uru rugendo dutangira tuje aha ku isi n'iminsi tuzamara itazwi. Dore nawe uravuka ugacuka, ubwo ukiga ugatsinda, biteho ugatsindwa, ukabyara ugahembwa, ugaheka ugahirwa, ukarwaza ukarembya, ugahinga ukarumbya, ubwo abandi bakeza, ugahinga bikanga, ukabyara ukarumbya, ab'ahandi bahirwa. Amahara akubiri muri uru rugendo. Njya nkwirwa imishwaro, nkagwiza ikimwaro, ntagira n'ikiraro, inyegamo ari ikiraro, amahirwe ari umuziro. Njya nibaza ibyanjye magorwa, ndetse nkabura akenge ko kubona agahenge, nkabura n'ubugenge bwo kugegena ingingo kuko ntafite ingengo. Njye nkomeje kugorwa muri aya magorwa, ibizaba ahazaza, dore ko ibiducanga bigatuma duhanga birenze abahanga, bidasaba uburanga. Amarira n'agahinda birampanda buri uko ndyamye, inzozi zikaza ari nako zinsubiza mu bwana. Ubu bwanwa bwimuye ubwana, ubwema bwimuye ubworo, ubwenge bwimuye ubwira, ubwire bwere ku irembo. Namwe ryahiriye rigacya, kongera kwijima ni ikosa, dore ko gukosa atari ikosa, kudakosora ikosa ni ryo kosa. Intero ni imwe, duhamye intego. Izi ntege mwituma z'ibinteja, hari ubwo byakomeza bikanga, nubwo byagumya bikugoye, byange bitinde bizakunda. Gusa njye nibaze nimva aha ku isi ntazongera wenda kuvuka, amahirwe nahombeye ku isi akazaza mu yindi si izaza. Kugorerwa mw'aya magorwa ntibyitwa ubugwari, kugorwa ukarenganya abandi ntibyitwa ubutwari, kunyura mu bigoye burya biba bikwiye, gusa mujye musenga ntibigahore iteka.